amagambo meza cyane aravuga ngo abanga gukorana n'Imana muri iyi si no mu ijuru ntibazakorana nayo, kandi kubajyanayo byaba ari ukwica umutekano w'ab'ijuru. Mu yandi magambo, kubajyanayo nta mumaro byabamarira, kandi nta n'ubwo mu ijuru haba hakiri umutekano. Aya magambo aboneka muri kiriya gitabo bita Imigani ya Kristo y'Igifaransa. Ni igitabo cy'Igifaransa, nubwo cyashyizwe mu Kinyarwanda ariko ni kuri paji ya 283 mu Kigifaransa. Ntimushobora kwinjira mu murimo w'Imana wayo uko mushaka ngo mwongere muwuvemo uko mushaka. Oya, ntabwo ari uko byaba bimeze. Umurimo w'Imana ntabwo ari ukwinjiramo nk'uko ugiye mu isoko cyangwa se nk'uko ugiye muri kabari, ahubwo hari ibyitonderwa. Mu murimo w'Imana ugomba kubanza kumenya neza koko niba uri umwana w'Imana, kuko kuba umwana w'Imana ni kimwe no kuba umukozi w'Imana ni ikindi, ndetse no kuba umugaragu w'Imana ni ikindi. Abantu benshi twabaye abagaragu cyangwa tuba abakozi b'Imana twirengagiza kuba abana b'Imana. Mu yandi magambo, umwana mu rugo afata icyo ashaka, ariko umukozi hari ibyo atabasha gukoraho kandi inyirurugo atamuhaye uburenganzira. Ariko twebwe Imana yaduhaye uburenganzira kuko turi abana bayo. Ese wumva ko uri umwana w'Imana? Niba uri we koko rero, umukristo nyakuri akorera Imana atabitewe n'igishyika, ahubwo abiterwa no kumvira ihame. Ntayikorera umunsi umwe cyangwa ukwezi kumwe, ahubwo ni ukubaho kwe kose. Mu yandi magambo, ugakorera Imana mu kubaho kwawe kose. Aya magambo rero arakomeye cyane. Ibaze niba utabasha kugera mu ijuru ukiri umunyabyaha. Mu yandi magambo, wateza umutekano nateza umutekano utari mwiza. Mu yandi magambo, tubanze dushake umutekano mu mitima yacu no mu ijuru tuzabona umutekano. Nta magambo ngo abakanishi, ababuranira abandi, abacuruzi n'abakorera imirimo n'imyuga itandukanye bajya bihugura kugira ngo babone ubumenyi buhanitse kandi bubahesha kuba inzobere mu byo bakora. Mbese abigishwa ba Kristo nibo bagomba kugira ubumenyi buke maze bakinjira mu murimo w'Imana ari injiji mu birebana n'inzira n'uburyo wakorwamo. Kubona ubugingo buhoraho ni wo mushinga uhebuje indi yose ku isi. Aya magambo aboneka mu gitabo cyitwa Ibihamya Testimonies, Ibihamya by'Itorero Muzingo wa Kane, page ya 67. None se niba koko abantu b'isi bafite uburyo bihugura, kuki abakristo batabasha kwihugura? Tubonye neza yuko bakanisha bihugura bakajya mu igaraje bagakora amahugurwa. Tubonye yuko abavoka cyangwa se lawyers bafata umwanya bakajya kwihugura. Tubonye neza yuko n'abacuruzi hari igihe bakora inama bakabasha kwihugura uburyo bagomba gukora ubwo bucuruzi bwabo, ndetse n'abandi bakora imirimo itandukanye bagenda bihugura, abaganga barihugura, barimo barihugura, icyo bita trainings. None se ni impamvu cy'abana b'Imana batabasha kwihugura binyuze mu ijambo ry'Imana? Reka rero dusabe Imana kugira ngo tubashe kwihugura. Niba koko dushaka ubumenyi muri Kristo, tugomba kubanza kwihugura. Tuzihugura binyuze mu gusoma ijambo ry'Imana ndetse no kwiga ijambo ry'Imana. Nitunyurwa naryo, ntabwo tuzigera tubura amahugurwa. Kandi amahugurwa ya Kristo uvamo itike uyibonye, ntabwo utaha udafite itike ikugeza ahantu waturutse. Aho waturutse kuri Kristo rero ni ikindi ubyitondere. Ushobora guturuka mu byaha ariko ukanataha ubonye itike ikurengeje muri ibyo byaha, ahubwo mu yandi magambo ukagera ahandi hantu harenze aho iyo tike yari kukugeza. Niyo mpamvu rero mu kwihugura binyuze mu ijambo ry'Imana hari icyo bigomba gutanga ku Mukristo, kuko Mukristo ni icyitegererezo, ni icyapa cy'abandi bose batarabasha kwakira Yesu Kristo. Kwitwa umukristo rero ni kimwe no kuba umukristo ni ikindi. Reka abana b'Imana duhindurirwe indi mibereho cyangwa se ubundi buryo bwo kubaho, kuko imibereho yacu niyo itugaragaza abo turi bo. Rero tugomba kwihugura. Niba bakanisha bihugura kandi abo bose bagira umunsi bihuguraho, kuki abana b'Imana batagira uburyo bihuguraho? Reka kuba umukozi w'Imana utaraba umwana w'Imana. Reka kuba umugaragu w'Imana utaraba umwana w'Imana. Banza ube umwana w'Imana mbere yuko uba umugaragu wayo, mbere yuko uba umukozi wayo. Rero nkwifurije kuba umwana w'Imana kurushwa wa mukozi wayo, kuko umukozi igihe kiragera agataha. Umwana w'Imana ariko aba mu rugo by'iteka ryose. Niyo mpamvu rero tugomba kugira umwete w'uko abana b'Imana, ubu umwana w'Imana ryari? Igihe wabyawe ubwa kabiri nibwo uhinduka umwana w'Imana by'iteka ryose. Ndabikwifurije, nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu.
Imana ibahe umugisha.